Wowe imbuto itoshye, nanjye n'undi wese. Niyo mpamvu muba mwaje aha ngaha mugatozwa ubumwe, ni ukugira ngo tube imbarutso ya resilience, y'ubudaheranwa, tube ba bantu batuma twubakirwaho intekerezo itazatuma dusubira hariya nanone, never again, tutazasubira hariya. Turi ku gipimo cyiza rwose, 90 turengeje, ariko nubwo twagira 3% gasigaye cyangwa 2%, ubishyize mu bantu, si abantu benshi, si ni amamiliyoni, siko bimeze? Niba tutarabigeraho, murumva ko tutagifite urugendo, ruracyahari. Kandi niyo mpamvu muri aha ngaha nk'imbuto zitoshye, kuko isi mwebwe nk'imbuto zitoshye ku myaka yanyu muri aha ngaha, ni ukugira ngo n'ubundi mugende mube imbuto z'ahandi. N'ubu urubuto ruvuye aha aho utuye ku murenge, ukagenda ukongera ukaba urubuto tena rutuma havuka izindi mbuto, urumva ko uragenda nawe utanga umusaruro kubera uri imbuto nziza.